Isomo ry'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakoresha udusimbura amazina mu nteruro ari two bakunze kwita personal pronouns. Tuvuga ku bantu, wivugaho, ku bintu. Rimwe rero urabona ko hari I ivuga njyewe, njye, you ivuga wowe, he ivuga we ariko w'umuhungu, noneho she ivuga we ariko w'umukobwa, it bivuga cyo, ubwo ni ikintu bikoreshwa ku nyamaswa ndetse n'ibintu. We bivuga twe twese turi aho nyine. Karindwi bivuga they, abo bose ariko batari aho. Ni ukuvuga ngo rero izi personal pronouns nizo umuntu aheraho yubaka interuro, nizo uheraho wiga kubaka interuro. Reka tuze tubirebe dukoresheje verb ziri simple zo mu buzima busanzwe. Rimwe, I like music, njye nkunda umuziki. Urumva? Kabiri, you like music, wowe ukunda umuziki. Gatatu, he likes music, we akunda umuziki ariko uwo muntu turi kuvugaho ni umuhungu, ukoresha he iyo ari umuhungu. She likes music, akunda umuziki ariko w'umukobwa. Ni ukuvuga ngo ufite inshuti yawe uri kuvugaho ikabikunda umuziki, uvuga she likes music yari umukobwa, he likes music yari umuhungu. Hasi it likes music, gikunda umuziki, ubwo ni ikintu cyangwa ibintu nyine. We like music, twe dukunda umuziki. They like music, bo bakunda umuziki. Itandukaniro ribiza kuri he na she ni uko iri gukoresha verb wongeraho s, aho twagiye dukoresha ahandi like ho ni likes. Ako kantu kakitondera cyane kuko verb zirahinduka iyo zigeze kuri he na she. Reba nk'ahangaha twakoresheje verb to have. Rimwe, I have money, njye mfite amafaranga. You have money, ufite amafaranga wowe. He has money, we afite amafaranga ariko ni umuhungu. She has money, we afite amafaranga ariko ni umukobwa. We have money, dufite amafaranga. It has money, gifite amafaranga. They have money, bafite amafaranga. Ni ukuvuga ngo ubu ni uburyo bwiza bwo kwiga gutangira interuro uzi uvuga ndetse n'uburimo ubwira. Iyo muri kumwe muri abantu babiri muri kuganira, muri kuvuga ku wundi muntu, mukoresha he na she, mugakoresha he ari umuhungu, she ari umukobwa. Nizere ko bisobanutse. Noneho dore umukoro. Use the following verbs to build sentences. Koresha inshinga zikurikira wubake interuro. Verb to do, gukora. Verb to work, nabyo ni ugukora. Nzakwereka aho bitandukana ariko ni ibintu bisanzwe. Verb to eat, kurya. Verb to play, gukina. Verb to live, kubaho. Kora interuro wifashishije zimwe nakoze bwa mbere nkoresheje verb to have. Thanks.